Agaca icyobo bansunika ngo ngwemo, agaca icyanza kankurura ngo mvemo, andenza imisozi akanyambutsa inyanja, inyanja y'umubabaro. Agaca icyobo bansunika ngo ngwemo, agaca icyanza kankurura ngo mvemo. Hareruya, hareruya, Yesu nashimwe. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kirisito. Nshuti zanjye bakirisito b'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda, abari hano mu mujyi wa Kigali, abari mu ntara, abari hanze y'igihugu cyacu ku migabane itandukanye, ndakubwiye ngo byuka uhereza Imana icyubahiro, banza Imana muri gahunda zawe, banza Imana mu kazi kawe, mu rugendo ugiye gufata, banza Imana mu bana bawe, mu rushako rwawe, hose banza Imana, hereza Imana icyubahiro. Umukozi w'umuhanga izinzira ijoro izinguye amanywa, Imana nishimwe. Tubyutse dushima Imana yuzuye imbabazi n'urukundo, dushimiye Imana itugotesha ingabo nto n'inini, Imana ishimwe cyane. Muri iki gitondo muri kumwe na Bishop Leonira, umushumba w'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda. Dukomeje kuba muri gahunda yacu kwibuka twiyubaka. Iki cyumweru dukomeje kuvuga ngo reka twibuke abacu bazize jenoside yakorewe Abatutsi 1994, kandi twibuke twiyubaka, tugire intambwe dutera, duharanire iterambere, duharanire gukora ibituma abacu aho baryamye, aho basinziriye, batatubona nk'ibigwari. Niyo mpamvu tugomba kwiyubaka, tukiyubaka dukora imirimo yo kwiteza imbere, tukiyubaka dukora imirimo yo gusigasira indangagaciro zacu n'iz'abacu bapfuye, tukiyubaka twusa ikivi basize bacagashije, tukiyubaka yewe ndetse dutuma abanzi bacu, abari bagambiriye kw'iryo zina ry'Umututsi risibangana ku ikarita y'u Rwanda, nabo babona ko bakoreye zeru, bakoze ubusa, kuko hari Imana yisigarije bake kandi b'umumaro. Hari Imana yahagaze mu nkotanyi zemera kuza zihagarika icuraburindi ryari ryugarije iki gihugu cyacu cy'u Rwanda n'Abanyarwanda. Rero mu kwiyubaka nagira ngo nkubwire ko bigusaba nawe kugira urutambwe utera, bigusaba kongera ukareba imbere ukavuga ngo byashoboka, byakemera ko nanjye ndetse n'abari kunkomokaho bazagira fica nziza, bazabaho neza. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Nyemerera rero mwa kino gitondo dusome ijambo ry'Imana, igitabo cya Nehemiya, Nehemiya ibice 2. Reka dusome umurongo wa 20. Titire y'iri jambo handitse ngo Nehemiya akomeza abantu ngo bubake. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Nehemiya yakoze ikintu gikomeye, akomeza abantu ngo bubake. Turimo kuvuga kuri teme yo kwiyubaka nyine. Arabakomeza ati nubwo bimeze gutya, abacu benshi bajyanyweho iminyago bari i Babuloni, nubwo abacu benshi bahuye n'ibibazo, ariko arababwira ati nimukomere twubake, mukomere twongere twiyubake, mukomere twambare imbaraga, mukomere rero. Navuganaga nawe wakomeretse, Imana ikomore kandi impore, komera ahasigaye uharanire kwiyubaka. Ndabizi ko biba bitoroshye, ariko ujye uhimisha umwanzi wawe gutera imbere, gutera intambwe. Hanyuma umurongo wa 20, ngo maze Ariko ku murongo hari ijambo riri ku murongo wa 18 ngo mbabwira ukuboko kw'Imana yanjye uburyo kwangiriye neza, mbabwira n'amagambo umwami yambwiye. Baravuga bati nimuhaguruke twubake. Nuko biyungamo, iri ni ryo jambo nashakaga kuvuga, ngo nuko biyungamo bagira imbaraga zo gukora uwo murimo mwiza. Ngo biyungamo, kwiyungamo ni ukwishakamo ibyiringiro, kwiyungamo ni ukwishakamo izindi mbaraga irata. Nubwo waba wari utentebutse, nubwo waba wumva wari umeze nabi, nubwo waba ureba hirya no hino imbere n'inyuma ukabura icyaguha imbaraga, ngo ariko Abisiraheli ngo biyungamo imbaraga. Imana ishimwe, ngo biyungamo bagira imbaraga zo gukora uwo murimo, zo gukora umurimo wo kwiyubaka, zo gukora umurimo wo kwiteza imbere, zo gukora umurimo, zo kwiga ugatsinda, zo gukora ibya bindi wabonaga bakubwira ko wowe utabishobora kuko uri nyakamwe. Ngo biyungamo imbaraga, ngo barangije biyungamo imbaraga zo gukora uwo murimo. Biragukwiye ko wiyungamo imbaraga zo kwiteza imbere, biragukwiye ko wiyungamo imbaraga zo kugira urundi rutambwe watera, biragukwiye ko wiyungamo izindi mbaraga. Imana ishimwe, Imana ishimwe bene data. Biradukwiye ko twiyungamo izindi mbaraga zo kwiteza imbere. Ngo biyungamo imbaraga rero zo gukora uwo murimo mwiza. Imana ishimwe. Hanyuma abo Bisiraheli bari bari kubaka izo nkike z'i Yerusalemu ahari harashwe ngo harabaye amatongo. Bari bafite ibicantege, nk'uko nawe Satani yaguzanira ibiguca intege akakubwira ati ese ubundi urabyubaka ngo uzabisigire, akakubwira ngo ese ubundi uriga ayo mashuri uzagera kuki. Mbese ibicantege biba ari byinshi, akakwereka ndetse n'ibintu by'impuha. Ariko ijambo dusomye nuko biyunzemo imbaraga. Iki gitondo nicyo ngusaba, ni ukumva wijujemo izindi mbaraga zo gukora umurimo mwiza, zo gukora ibikubaka, zo gukora ibituma utera imbere. Imana nishimwe. Abo Bisiraheli, abo bagabo bari bafite ababaca intege, bari bafite umugabo witwa Geshemu, bari bafite Tobiya, bari bafite abagabo batatu babacaga intege. Hari Sanibarati, hakaba Tobiya, hakaba Geshemu. Abo bagabo ntago bari boroshye. Izo ni imbaraga eshatu zishobora kuba zikurwanya, zikakubuza kwiteza imbere, zikakubuza kugira icyo ukora, ugaheranwa n'agahinda, abantu mbese ukajya wumva nta mpamvu. Ngabo bagabo rero uko ari batatu, Tobiya na Geshemu na Sanibarati, ngo barabarebaga bakabatuka, ngo bakababwira ngo ibyo mukora ibyo ni ibiki, murashaka kugomera umwami. Mbese bakabaca intege, bakabakamuramo imbaraga, bakababwira ko ibyo bakora ntacyo bizabamarira, bakababwira ko nta terambere bazageraho. Nawe niko abaguca intege nyuma yo gucika ku icumu wahuye na benshi. Ariko icyiza cy'aba bagabo, aba bagabo b'Abisiraheli, aba bagabo ba Nehemiya, ngo biyunzemo imbaraga, ngo biyungamo imbaraga. Nawe biragukwiye kwiyungamo izindi mbaraga. Hanyuma Nehemiya abwira abo bagabo bacaga intege, abubakaga, abasanaga inkike z'i Yerusalemu, ababwira ijambo rikomeye. Arababwira, aravuga ngo kuri 20, maze ndabasubiza nti Imana nyirijuru niyo izatubashisha. Haleluya. Imana nyirijuru niyo yakubashisha gukora uriya mushinga, niyo yakubashisha gukora projet nziza, niyo yakubashisha gukora bya bindi abandi bafite ababafasha bakora, ariko wowe Imana nyirijuru niyo izakubashisha. Humura, komera, ngo niyo izatubashisha. Nicyo kizatuma twebwe abagaragu bayo duhaguruka tukubaka. Imana ishimwe. Nehemiya abwira abamucaga intege irindi jambo, arababwira ngo ariko mwebwe nta mugabane, nta buryo, nta n'urwibutso mufite muri Yerusalemu. Imana ihabwe icyubahiro. Nakubwiraga ngo wiyungemo imbaraga izo kwiyubaka, kandi Imana nyir'isi n'ijuru niyo izakubashisha. Imana ibahe umugisha. Shalom, shalom. Muhaye muronke, dukomeze kwibuka twiyubaka. Ndabakunda cyane. Iyo nigunze saramuburiza, iyo agahinda kanyuzuye umutima amba.